Isabukuru nziza y'amavuko nshuti yacu, tukwifurije ibyishimo uyu munsi. Twakwaturiyeho ibyiza no mu munsi nk'uyu wose, turagusingiza rwose abatakuzi bagasingira ibyiza byawe. Tugusindagize mu nzira y'urukundo n'intsinzi, isabukuru nziza bene gusenga dukunda. Tukwifuriza ibidasanzwe nawe ntusanzwe, tugukunda twese warezwe neza shenge, tugushimira ibyiza byinshi utwifuriza rwose. Tukurata nta kukwitakana turagukunda, urakunditse kandi urakunzwe nawe rwose urabizi ko ukunda. Turakwifuriza kuryoherwa n'isabukuru yawe nziza bene gusenga Aline dukunda, isabukuru nziza nshuti yacu. Akamaro dufitiye ni kanini Aline dukunda, uzakate nyinshi rwose, uzikatane ubwitonzi, uzaramire kubona ibyiza nshuti yacu. Inshuti yawe y'akadasohoka yambwiye iti ikwifuriza umunezero n'amahoro, iti kuri wowe rwose abandi bose bigira hirya, erega uwo nta wundi ni inshuti yawe y'akadasohoka, ndavuga inshuti magara, ya yindi igukunda mu byiza no mu bibi, ya yindi iguhora hafi rwose. Erega nanjye siniyibagiwe, navuze nti ramba ramba mukobwa mwiza, urambire kubona ibyiza. Kuva twakumenya watubereye inshuti nziza mu buzima bwacu rwose, ibyishimo byaraje, umunezero ukomeza kuturanga bambi, iminsi yose inshuti zawe zigukunda nawe ukunda disi ntabwo zigeze zigira guhungabana. Uri mwiza imbere n'inyuma, turakwishimira, uri igisobanuro cy'urukundo mu bawe rwose, uri ingero, uri ingenzi y'ubwiza si iby'ubushenzi, uri umwari uzira ubushenzi n'ubushenzi, uri intwarane dukunda ugahirwa muri byose. Bene gusenga dukunda, komeza ube uwo gusenga rwose urakunditse Aline wacu. Umwiza utamwaye uzira umwere ndetse kandi uzira umwera, ndavuga umwanzi, umwanzi aragahora ari kure yawe rwose. Umwanzi ukwanga arakamaramara burundu, umwandu w'i Rwanda uturuka kuri Rurema, Mutoni Muterambabazi Mukabyagaju, umuhoza umuhuza w'inshuti magara, bene gusenga turagukunda. Mukamisha mutarutwa mutamba murekatete, mukesha uberwa n'ibyiza, muhoza uhuza abashavuye bose, muzirankono uzira urutoti, inkoramutima ariko Mana we, bene gusenga turagukunda ni ukuri. Ikotaniro ry'abeza, umuziranenge ihoho ihogoza ryacu, umuberarugo uberwa no gushagarwa, ariko Mana turagukunda bene gusenga wacu. Mukobwa ukunda ukunditswe, uri imfura ya hamwe rwose n'ubwiza, ramba tuguharane, abagufite babyumve, tukuratire abatagufite, ntukababare inshuti y'abeza, turagukunda ntugahogore bambe, ariko urakunditse bambe inshuti y'abeza, uri mwiza imbere n'inyuma, utemba itoto n'ituze, uhora ku matama utemba itoto, uteta rwose bigatinda, amasaro meza ukayatera hejuru ukongera ukayasama, ukayasamana n'abawe bose. Hahirwa ugukunda, njye nakuvuga bukira bugacya, uwakubyaye we rwose yabyaye umuziranenge, iyo nkurebye useka mba ndeba uri akamarayika kakandi, nakuvuga byinshi, mba ndeba ujya gusa na nyina wa Jambo umwe njya numva bambaza rwose, uri mwiza ariko nanone disi isabukuru nziza y'amavuko yawe, uyu munsi usumba indi minsi yose yigeze kubaho. Ubwo mama yakwibarukaga yavugije impundu, ababyeyi bongeraho amashyi bati kaci kaci, maze zitwa impundu zitari impuha. Guhera ubwo ngubwo data yivuga imyato ati nanjye nitwa umugabo, ubu aho najya hose nakitwa ko mfite umukobwa, uwo nguwo uzazana inkwano iwacu. Erega nta wundi mvuga ni wowe bene gusenga, ariko disi ko mbona utabyumva neza, urirebesha hirya no hino ngo byagutunguye ndetse ngo byagutangaje, humura shenge reka tuguhorane, uzakate nyinshi rwose kandi urambirwe kubona ibyiza. Gahore wishimye, ishime ntukijime mwari. Mukundwa ukunditse, uri ihame ry'ubwiza, ishime ushagarwe, ushime Imana, ushimwe n'Imana, sharama shikama kandi shamika, ntugasharire shenge, shimishwa wishime n'ibyiza disi. Isabukuru nziza bene gusenga wacu, Aline, uzahore usenga ntugasege, amasengesho asembura byose. Rwose uwasenze ntasabiriza, asa n'usoroma mu isambu itarumba, arambukirwa na byose, ariko wakwangara agatabwa gusa. Uwakwibarutse arahirwa, uwo ukunda we rwose sinzi uko namuvuga, ntazigera umubabaro n'umuruho, yaratomboye, uri ifeza kuri we na zahabu rwose. Abakuzi turahirwa, tuzira irungu n'umwiryane, rwose ntabwo tujya tubabara. Yewe, abatakuzi barahombye rwose. Aline, kereka mfashe ikondera nkajya ku muhanda maze nkavuga ibyiza byawe, bakumva benshi ibyawe byiza, nanjye nkabiva imvano, nkabiva umuzingo rwose, bakumva ibyiza by'urwo rukundo dukunda, natwe tukagukunda nk'abakorana nawe twese. Uwakuvuga bwakira bugacya akakikurata nshuti yacu. Isabukuru nziza Aline wacu dukunda, isabukuru nziza mwari mwiza, ramba ntukababare shenge. Ndi isimbi risobetse ibyiza risobanuye byinshi mu mitima ya benshi, nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi mwene Kanyarwanda, uwabihakana namugwisha ishyanga agahawe iby'imahanga kandi amahanga ahanda. Ndi umwari w'Umunyarwandakazi urajwe ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira umuntu, by'umwihariko ikibangamira Umunyarwanda. Umva ye, ndi Umuriza Abageni Nadia.